Yego. Twebwe wenda twari tubimenyereye nafashe umwanya wo gusengera abapasiteri bahagaritse amateraniro bo bari bari gusenga. Ndavani mwami twebwe iki gikombe twakinywereyeho ndakimenyereye ariko fasha bene data bari bazi kwejo ku cyumweru kuko bafunze ari kuwa gatandatu kuri 14 bari bazi kwejo bazabona amaturo bagahaha none bikaba bibakikiyeho bafashe uko nanjye nakinywereyeho ariko urambajije ngo abantu bitege iki reka mbwira abantu rero abantu bitege ububyutsi abantu bitege ububyutsi kandi turiho turasenga imana imana ikatubwira ngo abantu nibayishake tubwira abantu bashaka imana icyakabiri abantu bababarire icya gatatu abantu bahigura imihigo bahize ariko igikomeye ishaka kubwira abantu umuntu ubishoboye ubikunda ukomeye nuworoheje uwo hejuru cyane nuwo hasi cyane abantu bashaka imana imana ikeneye imitima y'abantu kuruta uko ibona ubutunzi bwabo abantu nibegera imana imana izabagirira neza ariko nibatayegera bibirira yaravuze ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota izabarya rero ikintu abantu bakwiriye kwitega muri iki gihe nuko umuntu ushaka imana azayibona umuntu uzegera imana imana izamwegera abantu bitega ububyutse bugiye kubaho nyuma y'iyi corona hanyuma kubigendanye no gusenga insengero birumvikana wari warashatse urusengero rundi narwo bakubwiye bati reka ntibirakunda warahagaze se nibirangira ububyutse buzaza busange abandi we ntabwo buzagusanga reka mbwire abantu baduteze amatwi abakristo bacu ndetse n'abandi bantu turimo turashaka turi kugerageza kubona ahantu hujuje ibisabwa tubirimo ahubwo ukiraho urakoze reka mbwire ba bantu bacu ba bantu bakunda uyu muhanuzi bamutera inkunga iyaba warumbajije icyo ngicyo nabyo buriya rehe okay badutera inkunga kubera ko turiho turi kureba uko yakemuka kugira ngo nibura nibafungura batanze uburenganzira iki cyorezo kirangiye kandi cyarangiye reka mbwira abantu ko utubabona ni udusigisigi ni nka kwa kundi ikintu gipfa ariko kigasaza imigeri rero mbwira abantu ko icyorezo cyo cyarangiye ariko nyuma y'aha mu by'ukuri turimo turagerageza kureba uko twategura natwe tukongera tugahaguruka urakoze pasiteri tugana ku musozo nagira ngo ugire ubutumwa utanga bwa nyuma ubutumwa ntanga ni bwa bundi ndatanga ubutumwa bwo mu buryo butatu reka ntanga ubutumwa ku bashumba bagenzi banjye aho bari hose muri iki gihe cyangwa no mu gihe cyashize ikintu nabonye mu matorero mu bashumba habamo amashyari bashumba bene data dufatakanyije uyu murimo utoroshye wo kuyobora aba bantu ngo tuzabageze mu bwami bwo mu ijuru ndabasaba ko mukundana
ndasaba abashumba ndasaba amatorero buriya mwebwe hari ibintu mutajya mumenya abanyamakuru cyangwa se nabandi cyane naba bakristo niba haba abantu ahantu haba amashyari ni mu bashumba ndiwe kwejo bundi kuri 20 ngira ngo niba ari na 7 zo kwa 11 nzaba nujuje imyaka 10 ndambitswe ibiganza ndi pasteur isizwa amavuta urumva rero ibyo nkubwira ndabizi mbere na mbere aba pasteur nibareka amashyari amadini nareke kugirana amashyari watangiye kera areke kurwanya watangiye none kuko umwana wabonye umwana wavutse none nuwavutse mu mwaka washize bose bitwa abana kandi bose tubategerejeho umusaruro yego mbere na mbere aba pasteur bareke kugirana amashyari bakundane barwanira ishyaka bafashanye aho ni ku ruhande rw'abapasiteri cya kabiri reka mvuge ku madini cyangwa se amatorero nyirizina ahandi hantu haba amashyari ni ku madini idini runaka ntaryo nikomye bambabarire nta niryo ndi buvuga izina ariko ukajya kumva kumva baravuze ngo nibo banyamwuka nitwe dukomeye idini ryacu rirazwi torero ryacu rirakomeye ariko ndagira ngo mbabwire ko nta torero rikomeye nta niryoroheje shobora kuvuga kukomeye kubera ko ufite ikizu kinini runaka ariko twese aho tujyana abantu ni mwijuru rero bashumba kugira ngo nsoze namwe matorero manini magari nimufata amaboko twebwe tukiri gutangira nimufata amaboko uwo muntu uwo munyempano uri ruhande rwawe mufata ko ukuboko tureka amashyari kabiri ndagira ngo nibwirire abakristo ubutumwa mbaha abakristo nibareke kugira umuntu numwe barebaho kubera ko umuntu wese azibarizwa ibye nge nzabazwa ibyanjye nka Pastor Savie n'abakristo nshumye bazabazwa ibyabo rero abakristo nibareke kugira umuntu barebaho ngo bababwire ngo hari ibintu byateye wowe mwe mutazi kayakumva kumva umuntu ahagaze hariya mu itorero imbere y'abakristo rababwiye ngo kwa runaka ngo basenga inzoka ngo basenga shitani nguriya muntu akoreshwa n'abadayimoni nibaza ariko ko uri umunyamwuka runaka akaba akoreshwa n'abadayimoni kandi ukaba uri umunyamwuka itorero ryawe ari rinyamwuka wagiyeyo ukajya kwirukana abo badayimoni rero abakristo nibareke kugira umuntu n'umwe bahengamiraho bashaka imana imana izabiyereka ndasoreza ku bayobozi ndashimira perezida wacu umubyeyi wacu perezida Paul Kagame ndamushimira ku bikorwa agenda dukorera n'ubyo agenda yereka abanyarwanda kwa dukunda ifashanyo yahaye abanyarwanda turamushimira mu mudugudu wacu no mu kagari nabonye abantu bafata ibyo kurya turabimushimira ariko ndashaka kumwisabira yo kabyara nigeze nanamwemerera inkamburu uko nzayimugezaho adufashe aba bayobozi ba bohasi rimwe na rimwe bajya batsikamira abaturage ukabagezaho ikibazo runaka akakubwira ngo genda ukora ibi ukabikora akakubwira ngo genda wuzuze ibi ukabyuzuza tukaguza amafaranga muri banke badutegetse ngo dukorise wenda ndivugira ku ruhande rwanjye ejo nyuma na nyuma barakubwiye ngo kora ibi bigenze gutya
nyura muri iyi nzira umwe agahaguruka kubera ko atagushaka kubera ko ashaka ko bigenda gutya agakubwira ngo ibi bintu ntibigikunze turamusaba yo kabyara nkuko genda dufasha yadufashije nubundi akomeze atubere ijisho kandi ndagira ngo nsoze mvuga ko mubwira ko tumukunda ariko aba bayobozi kenshi bo mu nzego zo hasi bavangira umugambi wa perezida wacu murakoze pastor wenda utarashira hasi mikorofone uvuze ibintu bikomeye cyane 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 bigendanye ni namashyari none pastor waba waragiriwe ishyari gufungwa kw'insengero n'urwawe rukaba rurimo haba hari ishyari ribiri inyuma iki ntago nzi niba ndi buze kugira icyo nkivugaho ariko yerekwa bike ibindi akirebera ibyo nawe ubwawe nubwo bimbajije ariko urabizi urakoze urakoze cyane turagushimiye cyane pastor murakoze